não sei. Basaza be bamucunga kandi arebe bumoso bwe hari undi murinzi batakira wagize neza wabaye hafi mushiki wawe warakoze ariko kandi maze tubashimire mwarakoze ngaho ni muhindukire mu gutera umugongo muhindukire mu gutera umugongo jane urababona bajyaga bakwizeza ko bazabana nawe none bakuguranye amvirope maze natereha ntabwo twamusabaga gutera twibye atwegera hafi yongere ayitere atere intambwe nanone nuko nuko mwabahaye amashyi mwabahaye amashyi nk'uko kenshi amaze kubivuga turagira ngo abasanga mwese aho muri mube muhagurutse kugira ngo tuze kwicaza abantu dukurikije ibyiciri kandi namwe ntabwo ibigo biyaguze mu gihe n'uburyo tugomba koroherana abasangwa twese tujye kuyishakira imana kugira ngo bape abantu bicaye icyubahiro cyabo rwose twabibashije kuko ngira mbere tugiye kuzamura Nukwaraje kandage zekwire mbom Nitere kanakuka Biri unakuwaneka Kandi tugiye kuhaka Kuwa hupi anuku Yase mbena Damascene mbona haje koperative y'abasore turasaba Damascene maze atambuke atera intambwe ya mbere atera iya kabiri maze ahindukirire umuryango w'iwacu ababyeyi no mu rugo ariko mwamuhaye amashyi musore ko ari umusore nuko nuko tera intambwe ya kabiri nanone ujya mbere iyo ntambwe nisubire nuko nuko maze data mubyeyi w'uyu Damascene urabona ko ari umusore wagira gusa
na Tadeyo waje mu rugo udusaba umwana w'umukobwa. Amasezerano yawe rwose garanyuze garatunyuze. None uyu munsi ni umunsi wo kugabana nta guciye inka ntarabonetse ndetse n'igisabo nicyo yakizanye. None umunsi wa none wakoze umugeni akwemereye nta nkomyi turamuguhaye ku mugaragaro amagambo nayo murakoze. Gana Frodo wari urakoze ndetse ndabona na musaza we yamugiye mu bitugu aje gutanga mushiki we kandi kubemeye yuko inkwano wazibonye ngo akore akorakora aho ashaka ba ngera no kubana umunya kuko utaramubonye mbere nuri ba yamubonye mbashimi mugeni mwanyemere kandi ubwo nabashima ahubwo nabashimi mugeni mumara nkimara kugera muri uru rugo mwahise munyakira nishimiye umugeni naje gusaba Imana ibahe. Warakoze mukunzi mwiza mikuri uyu munsi nta kindi nakwitura ngo bati ndagushimiye ndagushimiye. Warakoze mugabo ikikazi mwiza bati umubyeyi yandikira umubyeyi ingofero ariko kandi aba babyeyi mwabahaye amashyi bati mubyeyi mwarakoze bati sibyo gusa nanone kandi ari itwari bati babyeyi mwarakoze gutwaza warakoze cyane ari nako kandi muramukazi Florence warakoze cyane nyogokuru mwarakoze nanone kandi databukwe wenyine Mushimiye Imana Jacqueline nawe yigire hafi. Yeza kunda kuhaba halu kunda nisi yasirishima.
bagabo mukunda abagore banyu nuko Kristo yakunze itorero akatitana era mana icyo ikonye kugushima tugushima inezawe n'ukundo kwa nyagasani byakomeje kubana natwe tugushime mwa Imana iyi gahunda yaringanijwe n'abana b'abantu bakabishoje nk'Imana izagera hava icyubahiro urumangoro turi imbere zawe mwa Imana twagushimye ngo wiyobore kandi umugabura ugiye kwebura umuhango umwambika imbaraga n'umutwari kugira ngo akurasirewe nawe turusheho gushima izina ryawe iyi miryango yombi turi gushyize imbere yawe ukomeze kurebana amaso y'imbabazi kandi mwa Imana ukomeze kubana n'abasore bombi bagiye guhura mwa Imana uzabe hagati muri bo maze ubwo bagiye gushinga uzabubemo twese bashobora gushima izina ryawe byose uko ushaka turi gusabye mu izina ryawe Yeah.